So nkuko nabakoreye video ibereka application ebyiri umuntu yakenera mu gihe aba ashaka kugira ngo YouTube channel ibashe kuba yagarutse yatera imbere, ngarutse nje kubahereza igice cya kabiri. Ubwa mbere naberetse icyo gice cya mbere cy'uburyo twa downloadinga izo application, noneho zikaba ziri muri telefone, zikaba zagarutse zadufasha. Nabasezerana yuko mu gice cya kabiri nzaza mbasobanurira, mbereke intambwe ku ntambwe bya buri application. Izo application bayita ChatGPT, iyindi ya kabiri bayita Suno. Nizo application uko ari ebyiri twadownloadinze ubushize. Ku muntu utarigeze azidownloadinga yabasha kuba yazidownloadinga, kandi nawe ukeneye kuba wareba iyo video nayo, link iri hano hasi muri comment. Ikintu tugiye kurebera hamwe, tugiye kureba intambwe ku ntambwe uburyo izo application zishobora kuba zagufasha kugira ngo ubashe kuzamura imbuga zawe byoroshye, bitagusabye kuba ufite ibikoresho bihenze. Wowe ikintu ndagusaba ni gukurikirana iyi video, tukajyana intambwe ku ntambwe. Nubona utari kubibona neza, usubize inyuma neza witonze buhoro cyane, maze tujyane intambwe ku ntambwe. Ikintu ndagusaba ni ugukanda subscribe, igitekerezo cyawe hano hasi muri comment. Nugira ikibazo, unyandike hano hasi muri comment, njye nsoma comment zanyu maze mbashe kuba nabasubiza. We kanda subscribe, like, comment aho hasi, tujyane intambwe ku ntambwe. Reka dutangire nk'ibisanzwe, duhere aho tuba twagarutse, tube twatangiye. Wowe utararebye video wifuza kuyireba, manuka hano hasi muri comment. Reka dutangire nk'ibisanzwe. Uraza kuri ya application yacu, ya application yawe ugenze uyifungure. Ikorimana touch, telefone yako ni ishuri, ukoreshe neza ubone byinshi. Uramutse ushaka kwiga, sangiza kuri YouTube. Ufite smartphone ntoki ariko nturamenya icyo wayikoresha, menya ama app. Nurangiza uyandikire, uyibwire uti: "Nyandikira indirimbo nziza y'urukundo yuje ubwuzu." Ubyandike neza gutya, ubyandike neza intambwe ku ntambwe, witonde neza cyane utaza gushyira kuba washyiramo amakosa. Nubwo yuko iyi application ishobora kuba yagufasha mu minota 2 gusa byonyine, iba irangije kukwandikira indirimbo mu kanya gato nk'ako guhumbya. We icyo utinda ni ukuyihereza igitekerezo cyawe byonyine gusa. None uraza ugenze, uraza uyandike gutya, uyandike ati: "Nyandikira indirimbo nziza y'urukundo iteye ubwoba." We niba utarigeze ureba video yabanje, ugenze urebe link hano hasi muri comment, maze tubashe kuba twagenze twakomezanya gutya. Uraza uyandike neza ubwuje ujya, nurangiza ugenze usendinge, uyehereze gutya, urebe ngo irahita igukorera ibintu byiza cyane mu kanya gato cyane. Nurangiza usendinge gutya, utegereze akanya gato cyane. Noneho irahita ikubwira ati: "Dore indirimbo y'urukundo iteye ubwuzu." Mbese urabona yuko iyi si yandika hano hasi cyane. Nshaka kwihuta kugira ngo iyi video ibe kuba mbese ibashe kuba yaba ntoya cyane, kugira naza kubatindira. Noneho uraza ugenze uyirebe neza gutya, wihute neza cyane, uyandike neza cyane intambwe ku ntambwe, uyandike neza cyane witonze, buhoro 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 buhoro. Urabona yuko irimo irayandika hasi, urabona ko iracyamanuka cyane hasi, urabibona neza cyane. Urandika, noneho nimba imaze kuyandika, uraza hano. Ya secrets, ubuzima bwawe bushobora guhinduka. Kubika neza, gusiba neza, kumenya icyo kwereka ubajura, amatriki menshi yo kuri Android ndabigusobanurira. Hejuru hano hejuru, uhere ku gice cya mbere, ku gice cya mbere ahangaha, uhere kuri kino gice cya mbere handitse ngo "isoza wani". Urabibona neza cyane hano intambwe ku ntambwe. Wowe nubona utari kubona video neza, ugenze usubize inyuma. Uraza ukande hano kwa kino gice cya mbere, wakande ugumisheho urutoki cyane. Nuhakandaho cyane gutya, uraba utegereje akanya gato cyane, ure sorry, uraza gutya ugikandeho cyane gutya. Ego, none uze hano handitse uselecting, none hano ugenze uhitemo. Mbese nurangiza uyige copy yose, umanuke hasi yose yose, uyige copy yose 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 witonze, nta kibazo. Tujyane intambwe ku ntambwe, intambwe ku ntambwe, umva kabisa ubikore neza witonze, cyangwa ushobora kuba wanayandika, cyangwa uramutse waranditse ku ruhande nabyo nta kibazo. Hano ni ukora kugira ngo ibashe kuba yose yadufasha. Rero turaza gutya dusubire inyuma, tubikuremo bino byose. Tugiye kureba ya application yindi twadownloadinze, niyo tugiye kureba. Turaza hano tugenze tuyirebe ya application yindi, bayita Suno, ngiyi hano. Noneho ugenze uyifungure neza witonze. Urategeza akanya gato cyane, bagusaba kuzuzamo Google account, uyuzuzemo nta kibazo, kubera application yose usanga kuri Play Store, nta kibazo ibigenze biteje. Noneho uraza ahangaha gutya, aha kuri kano kantu ko hasi cyane gasa nka music, aka ko hasi cyane, ukarebe hasi cyane gasa nkaho gafite akanyenyeri aha hasi, urahabona neza cyane aka ngaka. Uraza ugenze ugakandeho gutya. Numara kugakandaho, urazamuka hariya hejuru handitse ngo "custom", ugenze uhakande aha hejuru, uhakande. We nugira ikibazo cyandika hano hasi muri comment, ndagufasha. Uraza ucyandike hano handitse ngo "custom", ugenze uhakande gutya handitse "custom". Uraza uhakande gutya. Numara kuhakanda, urabona ko hano hasi bahise baguhereza tableau ugenze yo kwandika. None uza upostingemo ya ndirimbo yawe, uyikosore kubera ntabwo izi Ikinyarwanda neza. Noneho ugenze uyipostingemo ahangaha. None numara kuyipostingamo hano gutya, uyipostingemo gutya. Ego, none umanuke hano hasi cyane, manuka hasi cyane, uramanuka hano hasi cyane, urebe neza ko imeze neza cyane, nta makosa arimo. None urahita ubona hano handitse ngo "song description". Uraza naho ugenze uhakande aha hasi handitse ngo "description". Uraza ugenze uhakande ahangaha, none ubashe kuba wagenze wahitamo ijwi ry'iyo ndirimbo ushaka. Ahangaha niho uraza uhakande. Nyuma kuhakanda, uze uhitemo na rino jwi hano hasi. Hari amajwi y'abagabo, abagore n'abana, bitewe n'ibyo ushaka. None urangiza uze uhitemo muri aya majwi ari aha hasi gakurikira aha hasi handitse 200. Uraza ugenze wahitemo, naho uhitemo iryo jwi ugenze ushaka. Urabona yuko iyi ni tableau, uraza ugenze uhitemo. None ukimara kuyihitamo, uraza ugenze ego hano uraza uhitemo iyi ngiyi gutya, iyi uyihitemo gutya bitewe n'iyo ushaka, yaba iy'umugore cyangwa niba ushaka indirimbo iririmbwe n'umugabo, uraza ugenze uyihitemo. Numara kuyihitamo, hano hasi urabona handitse ngo "title" cyangwa "add song title". Aha ngaha naho uraza ugenze uhakande, no wandikemo iryo zina rya YouTube, mbese izina ry'iyo ndirimbo. Noneho nusoza byose ubisoje, urangiza ugenze uze hano ikintu uze hano hasi hano handitse ngo "create". Uraza ugenze uhakande. Numara kwakanda gutya, utegerezemo akanya gato cyane, mu minota nk'iyo Yawe iraba igenze, iraba irangiye. None nimara kuba irangiye, uraza gutya ugenze uyicurange, uyiplayinge, maze ugenze ubashe kuba wayumva. Nizere ko twajyanye ntambwe ku ntambwe. Wowe wagize ikibazo, nyandikira hano hasi muri comment. Niba ukeneye kumenya uko wayikurura noneho ukaba wayauploadinga kuri YouTube, ubutse ko nta kibazo, kuba wayauploadinga kuri YouTube nta kibazo, biremewe neza 100%, nta kibazo. Indirimbo aba ari iyawe, amagambo aba ari ayawe, nuko AI iba yagase yagufashije. Ushobora kuba wayandikamo nawe, ukaza ukayishyiramo hano. Noneho gutyo urategurwa, wagenze wategereje. Niba ukeneye kumenya uko wayidownloadinga, nyandikira hano hasi muri comment, nzagufasha. Reka duhure muri video y'ubutaha mbereka uburyo noneho uri buyidownloadinge kuba wayauploadinga kuri YouTube. Duhure muri video y'ubutaha. Ciao ciao. Niwumva nabuze amahoro, nakwifuza n'ukwezi mu kirere. Urukundo rwawe rwanyeseje rwose, ndagukunda iteka. Si amagambo gusa, n'amaraso atembera mu munsi wanjye. Uri inzozi zanjye, uri umutuzo wanjye. Ndagukunda yewe, sinabihisha n'isi yose. Iminsi iraryoshye iyo ndi wowe, igitondo kigatangira gihumura ku rukundo rwawe. Uko useka umutima wanjye uguruka, ndabona ko uri impano y'ijuru. Sinifuza ibyamirenge, sinashaka ubutunzi, nshaka guhora ndeba mu maso hawe, ukambwira uti nanjye ndagukunda. Ndagukunda iteka, indahiro yanjye. Aho najya wowe ni wowe nashatse, wandemeye undi wandemeye ntakuryarya. Ndagukunda mu byiza no mu bikomeye, ndagukunda n'isi yahinduka. Ndagukunda wowe, ni wowe wakoze ku mutima ibihe byose. Ndagukunda iteka. Iminsi iracyosha, iminsi yahinduka, ndagukunda. Naho najya wowe ni wowe nashatse, wandemeye nk'undi wandemeye ntaburyarya. Ndagukunda.